Wanjye nkagira gutya. Ubwo ni ijuru. Nari nkesha. Njyewe ndi umushefu mu guteka, nuza gusura uzambwire nzagutekere. Nugenda utariye ibiryo bya pacu, uzamenye ngo ntabwo wariye kwa Poro. Uri umugabo ukaba utagira umutsima, uzahite ugende wirebe mu kiyo, uhite uvuga ngo ni Diane. Thank you. Ivuga thank you. Thank you. You are Ugomba iyo atambye thank you, nawe atambisubiza ku ziko, Ni ukuri. ngahita mbivangura, ifu nkayishyira ukwayo n'amazi nkayashyira ukwayo. Urabizi ko umugabo mwiza. Ni umugabo mwiza gute? Hello guys, nkuko mubibona rero Pacu yagarutse. Hari abantu benshi mwari mudukumbuye, sibyo? Nkuko mubibona mwari maze iminsi hari abantu bagiye bansereza ati Pacu uzi guheka umwana neza. Rero uyu munsi nkuko mubizi mama w'umwana amaze iminsi myinshi ari kwita ku mwana, ari kwita ku rugo. Rero nanjye iyo nageze mu rugo akenshi njya nkora nk'utu ngutu cyangwa se nka aba ari ibisanzwe. Nawe niba uri umugabo byibura uzajye worohereza umudamu wawe. Rero ubu ngubu nari mbyutse hakiri kare, wararyamye, mufashe guheka umwana, ariko nk'uko mubizi nabyo ko nkunda agatsima kandi nawe akunda agatsima. Tugiye kubana mu gihe mba ndi gutunganya utuntu, haba agatsima, guheka umwana iyo arize namwita ku mugongo buwewe, sibyo? Amazi yanjye rero nshizeho kamera kubera ko amazi yari amaze gushya, nabonye nimbikora hakiri kare ntari buze kubona ibyo mbabwira kubera ko nari mbakumbuye. Nizere ko nawe wari unkumbuye. Tugiye guteka agatsima rero. Hano mba mfite utuntu twanjye twose mpana dushize hafi yanjye kugira ngo bize kunyorohera. Abagabo muri Amerika n'ubu ngubu baba bameze, abo ntabwo ari bose, hari abantu b'abapapa baba muri Amerika bashaka kwifata nk'aba kera. Dore, manza nashiramo njye akunyu, shyiramo akunyu gakeya kugira ngo umutsima wanjye uze kuza kuryoha, ariko nanone nkikubitiramo utuvuta. Aya ngaya ni amavuta ya Elayo. Niba uzi neza ko ushaka kuza guteka agatsima karyoshye, uzajya ukoresha akunyu, ushiremo gakeya atari kenshi, ushiremo n'utuvuta twa Elayo. Nk'abantu bagenda bamurikira kuri Instagram yanjye mubona ko no muri truck nyine ndi guteka, ndateka agatsima karimo n'amata. Utanze ahatekera umutsima urimo n'amata. Munsengere nuraye kuza kurira, sibyo? Ko narira ndamujyanira nyina da. Akenshi njye rero utuntu twanjye twose aba ari fasta fasta. Niba uri umupapa ukaba utazi guteka umutsima, akenshi njyewe bitewe n'uko mba nzi umutsima waduhana, njyewe na Manora ntabwo nkunda kugerura amazi. Hari abantu benshi bakunda kugerura amazi cyangwa kugira utaza gushyiramo ifu nyinshi. Nizere ko aka gatsima kanjye karaza kubaryohera nubwo utari bukaryeho. Akenshi manza nakakaraga gahoro gahoro, bigiye gutaruka mana yanjye. Manza nakora ku muriro. Abantu batazi rero amasafuriya. Mama Nora ntakunda umutsima ukomeye cyane, ameze nyine abashaka agatsima koroshye karimo utuvuta. Amazi yanjye nari nayatogotesheje kugira ngo nyanteke ibintu bidahiye. Niba nawe ukunda agatsima uze kwandika muri comment ati ako gatsima nkunda agasabye. Hari abantu benshi bari guhita babona hano bakabona tugiye kurya agatsima k'umuhondo, ni ka pate jaune. Ni pate nari nyiheruka kera. Hari abantu benshi bazi agapate twagadiye mu nkambi, ako gapate uyu mama wanjye yabaga yaje, njyewe ni mu bantu ba mbere bakundaga igikoko, ariko ni kera maze gukura za inka twabaga tukirwanira na Inosa ndabaharira, none ubu ngubu nabo ni abantu bakuru. Nizere ko amajwi yanjye arimo, amajwi yanjye aba atarimo mwambona. Niba ukunda umutsima rero kankubwire, uriya umugabo utarya umutsima bro, niba uri umugabo ukaba utarya umutsima, Uzahite ugende wirebe mu kiyo, uhite uvuga ngo ni Diane. Uri kubyumva? Niba uzi ko uri umugabo ukaba utarya umutsima, ugende wirebe mu kiyo uvuga ati: "Yani ka Diane." Kuko umugabo wese utarya umutsima nzi neza ko atakomera pe. Kuko ngewe nyavuga ati mbaye perezida, nzi neza ko ibiryo byanyu ntabwo byazajya bibura umutsima. Noneho purisi kawunga, impuzu pâte jaune. Mundebere umwana niba atari kurira. Hari abantu benshi batubeshye kuza kudusura, none ndacyabategereje. None muradukunda sha. Wewe uri kunseka, niba uzi ko uri kunseka uzajya mu muriro. Ntabwo ukomeje mwanyuheje, none wakomeye. Umuntu urakunda agatsima koroshe, kuko na kano ntabwo gakomeye cyane da, ku buryo ki yaza gukanga. Mutsima wanjye ukaba urahiye, nizere kuva urumva nkaritse hano ku ziko, uri kubyumva, kugira ngo gakomeze gashye fresh. None iyo safuriya, ikiza cyayo nk'iyi safuriya, niba wenda utwara truck cyangwa se niba uri wa uriya muntu utajya ukunda koza amasahani, kandi agasafuriya iyo umaze guteka ntabwo bifata mu cyungu. Icyungu urakizi? Nzi abantu muzi icyungu baraseka. Hari abantu b'i Kigali ntabwo bazi icyungu, abantu barerewe mu mijyi, icyungu, imbegeti. Imbegeti urayizi? Indiga urayizi? Umwuko yino bayita umwuko, ariko utwuko two muri Amerika tungana n'imbeba zo muri Amerika. Imbeba zo muri Amerika ntabwo, nta mbeba ndabona nini. Njyewe hari icyuko kera mama wanjye yari afite umwuko twari dusongesha. Iyo nabaga nakoze amakosa aravuga ati ngo ndagukubita umwuko wo mu mutwe, ngahita numva umutwe urameneka. Ariko kandi ubu ugiye nora muramukubita umwuko yamuseka, kaba kangana n'imbeba zo muri Amerika. Abantu bafite imbeba muri Amerika n'abasuhuje bro. Ubwo rero nagize amagambo menshi, ngiye guhamagara mama Nora kubera ko agatsima kanjye ndi kujya nkarekera ku ziko, nashyizemo umuriro uringaniye kataza gukeka. Ngiye guhamagara mama Nora, arasanga nahetse umwana, wenda akandi azi umwana aryamye iruhande rwe, araza gusanga namutekeye agatsima, agasosi ko nari nagakoze hakiri kare. Murabizi nashaka gukora akantu gatoya, agasosi ko narangije kugakora. Njyewe ndi umushefu mu guteka, nuza kudusura uzambwire nzagutekere. Nugenda utariye ibiryo bya Pacu, uzamenye ngo ntabwo wariye kwa Poro. Abantu kera twaraza duteka umutsima, no twamara guteka umutsima umukecuru wanjye akakabumba akagashyira mu cyibo. Rero na kano ntabwo gusaga ikibo. Rero kubera ko njye narangije kuwuteka, abantu bajya kumva umwuko ndabasuhuje. Iyo nteka umutsima mu gihe cy'umwuko urasigara wagira ngo wogejwe. Ubwo ngiye kuwushyira ahantu. Urabona agatsima kanjye kajya gutya. Ko gishuha. Nari nkesha. Mpamvu uri kugira gutya ni ukugira akazi kabaye akabumbe. Ubwo nizere ko mwabikunze. Wenda ninza gukomeza kubakunda cyane ndaza gushiraho na mama Nora ari kwenjoyinga agatsima, ariko agatsima kanjye kabaye karangiriye aha ngaha. Kano ka video nanze kagira karekare, ariko wowe mugabo uri kundeba utajya ufasha umugore wawe ukavuga ngo biriya ni ubusutwa, biriya ni ibiki, Imana umva wowe ejo uzabyumva mu matangazo. Muri kubyumva ko mu ijoro hari igihe tuzagerayo ugasanga abantu bazi kwita ku bagore babo, Imana ikajya ikongeza n'undi mumarayika nyine. Guys, nk'uko muri kubibona rero, ni kugira ngo dusozanye umurimo twatangiye. Ngiye kuzana, nogeje n'amasahani uyu munsi nyine, nabaye umubyeyi, njye wabaye umugore. Muri kubyumva? Niba nyine barabaye umugore, abantu bagira bya bisafuriya ujya uteka ugasigara uri kugenda uharura uharura, none abana bagasigara bari kurwanira ibikoko. Uzajya ushaka kano gasafuriya, nubwo ntajya nzikora cyangwa se nta kiraka bampaye cyo tuzamamaza. Ngiye kwereka ukuntu agasafuriya kaba gasa neza. Aha, kubona agatsima kanjye ukuntu gasa umuhondo, pâte jaune, ko nawe ukomeje no ako arihangana. Ngaho reka mbereke iyi safuriya ukuntu isigaye isa. Abantu bajya batse gute wateka muri turaka? Dore iyo umaze guteka, ubundi ugenda ukanyuzamo utuzi, isafuriya yawe isigaye imeze neza, nta kibazo. Ntabwo wagira ibibazo byinshi byo kuba bangura urakoresha amazi menshi uri kukaraba, uri kubyoza. Ya, ubwo nyine agatsima kanjye, ubwo ngiye ari agasosi ko nari nakarangije, kuko nabibabwiye ko nakarangije. Ino safuriya icyiza cyayo, nari ngiye kuba benshi ngo ntabwo ijya ishyuha, none mpise. See you guys, I love you. I love you, I love you, I love you. Ariko ibaze ko byarangira. Ah, see you guys. Ndabakunda cyane. Ciao ciao. Ubwo ndaje ngiye kubikanda. Bye. Guys. Mama bebe, imeze bite? Sawa. Hano dore nkuzanye ku meza yawe. Uri kubyumva ute? Ay, ntabwo nshaka kamera zo kumeza. Urangiye kwigirishwa amasoni, ndamuhamagaye, byose nabirangije, arabyutse. Yere igitambaro mu mutwe. N'udutambara mu mutwe, ubona yasanga aranabunuje. Kandi wasanga utambaye Ari akenda. mfite isoni. Umuntu yatambaye akantu kameze kwa kundi k'imbere, aba afite isoni. Nese urarya umuhetse? Mbese wowe ntabwo urya umuhetse? Njya numva bihagamye mu gatuza. Engo, amaye. Tangiye kurira, mwese uri kumva gute? Abantu kuri Pacu, nafashe akavideo Banjye ndi mfite guteka. isoni. Nafashe akavideo ndi guteka. Bakareba nawe. Bakareba? Ndashonje. Sikafite inzara, kadashaka no kumvugisha. Bamenye ko baba bari kunyonga. Bari kumwonga. Mureke rero tugiye kumanza twarya, mutamureba mu kanwa, neka ajya agira isoni zo kumureba mu kanwa. Turaza kubabwira, turaza kuba. Action. Action. Nta kintu kiryoha nko kurya ibyo utatetse. Bingo. Muraho. Mani mfite isoni ariko apfe kubasuhuza. Asuhuza. Don't mind my boy, ntimumindingiye ukuntu nsa. Ndi mu rugo ndabyutse. Si kurya ibyo utatetse se? Ibaze sha. It looks good. Harimo vegetable. Harimo Nanjye nyine nateka arankubita. Washa. Oya da, oya da. Thank you. Ivuga thank you. Thank you. You are amazing. Ugomba iyo atambye thank you, nawe atambisubiza ku ziko. Ni ukuri. Ngahita mbivangura, ifu nkayishyira ukwayo n'amazi nkayashyira ukwayo. Wari ubizi ko uri umugabo mwiza? Ni umugabo mwiza. Gute? I mean, nyine gutekereza umuntu, ukamenya ko umuntu abishobora, ukamuzirikana. Kuzirikana, gutekera agatsima wari ugakumbuye, ariko burya umutsima ndi hano. Burya umutsima kuri hano. Utekeye utuboga gusa, inyama niba zitetse ubwo ni iz'ejo. Iki? Izi. Inyama Isoza. z'umugoroba. Ariko kari mu gatetse n'agatsima. Kumenya ko dukeneye poroteyine, vegetable n'ibikomeza. Kumva hari imboga n'akanyama. Abantu bafite inzara ndabasengeye, Imana ibahereze, namwe Imana Ibahereze ibiryo. ibahereze ibiryo. None ugiye ibyo udasenze? Oya, turabisenga. Bro, reka tuvaneho kamera, tubanze twarya, turabaganiriza nyuma, nanjye umwana akamujyane kumuryamisha. Iyo mfite isoni barashaka no kubana muri kamera. Bataza kutura uriya murozi ataturogera ibiryo. Ego. Abarozi biyahura. Uriba kera mama akuza kujya kuryama ngo ni abarozi. Ni abarozi. Ego, urugo bajya kwa. Abantu b'abarozi bari bafite ibibazo. Ariko ababyeyi bose bari abarozi mu nkambi. Oya, nanone nse nkubwiye, sibyo? Hari abantu babona bimereye neza, bati bariya Patrick baramurozi, basanga barampaye ku isombe. Kurora gute? Eh? Abantu Hari igihe abantu yabona wenda harya mufite urukundo mu rugo rwanyu, bati uriya mutipe baramuroze. Shagira ibirozi zayo umugabo wawe. Uriya ubwo ni wowe murozi wo gutekereza gutyo, ariko uriya muntu wo gutekereza agaseka bati Abona ari byiza. Abona ari byiza, nayo Imana izabiguhereza, sibyo? Nubwo waba uri umubyeyi ugeze mu myaka nka mirongo ingahe, mushobora gusaza neza. Rero Imana igufashe ubone umufasha wawe. Bari kwaga se mwana? Manza usenge, nta manza asenga ataza. Ari njye bisengera se? Oya, bisengera ko ngiye nabitetse. Sawa, ndetse manze kauretse manze njyana umwana kumuryamisha, tugiye no kuba tumanze dusezere abantu. Basezere. Natangiranye nawe umwana. Ah, basezere basi. Guys, turabakunda cyane, mwakoze kumureba, nanjye ndaza kumubona, ntabwo nabibonye. Niba ari ubwa mbere bagira ngaha, kora subscribe, like, comment and share. Turabakunda cyane, nayanyemerera turabaha ikiganiro. Guys, mwamudukumbuye. Niba udukumbuye rero, kora subscribe, yohereze na mama wawe akore subscribe. Mama wawe, papa wawe akore subscribe. Twese turabakunda, sibyo? Ciao ciao. Nzaya. Ndakurindiye. Senga.